Ndabyibuka, nta nubwo nzabyibagirwa, tariki 26 z'ukwa gatanu 2021, nibwo bwa mbere nari ngize igisebe ku mubiri. Niho narashwe turi kurwana na M23. Nararashwe ndangiza hafi iminsi 4 ntitaweho, nta buvuzi mbona, amaraso yaramaze kunshiramo. Ntirenganya Emmanuel wari ufite ipeti rya Sergent Major, we yinjijwe muri FDLR afite imyaka 10, n'ubu ngo hari ibyo adashobora kwibagirwa. Hari imirimo y'agahato nko gutangira kwijandika mu byaha bijyanye no kuba wakica abantu bitewe n'amategeko y'igisirikare uri gukoreramo. Nk'uko bisanzwe, inyigisho zibatera ubwoba ko nibataha mu Rwanda bazicwa, y'ingengabitekerezo ya jenoside n'amacakubiri, nibyo FDLR yifashisha mu gufata bugwate abifuza gutaha mu Rwanda. Abasezeriwe bishimiye ko basanze ibyo babwiwe ari ibinyoma. Nshimishijwe no kujya mu buzima busanzwe, nshimishijwe no kugera iwacu mu muryango, nshimishijwe no gutembera imisozi y'u Rwanda, kuko nanjye ndi kumva yose nayihobera. Ikintu cyanejeje cyane ni ubuyobozi bw'u Rwanda, nkumva nahobera ibendera, numva nkumbuye abaturage kujyamo nkafatanya nabo aho bageze, nanjye nkivanga mu byabo byose nkiteza imbere. Kuva mu mwaka wa 2001 u Rwanda rumaze kwakira abitandukanyije n'iyo mitwe yitwaje intwaro barenga 14,000. Umuyobozi wa Komisiyo y'Igihugu yo gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abari abasirikari, Nyirahabineza Valerie, avuga ko kuba mu bamaze gutaha nta urahirahira gusubira mu mashyamba ari intambwe ikomeye yo kwishimira. Nta n'umwe urava hano ngo agere iri iwabo asubire muri Kongo. Icyo ni ikintu twese twishimiye. Baraza bagera hano, bamara kugera iwabo bakavuga bati iyo tuza kubimenya, iyo tuza kubimenya, bakamenyera ubuzima bakagira, ariko nta n'umwe urava hano ngo agere iwabo yongere gusubirayo. N'uwasubiyeyo ni uko yari yaratashye asizeyo umugore n'abana, aragenda arabazana arangije aragaruka. Icyo rero ni ishema rikomeye cyane. Ikibategereje nyuma ya Mutobo. Guverineri w'Intara y'Amajyaruguru Mugabo Gahunde Maurice yashimangiye ko abasezerewe bazakomeza kubakirwa ubushobozi kugira ngo biteze imbere, ariko cyane cyane hakibandwa ku nyigisho z'ubumwe n'ubudaheranwa by'Abanyarwanda. Ni n'amahirwe ko basanze turi mu kwezi k'ubumwe n'ubudaheranwa. Ibiganiro turi kugenda tugira hirya no hino turabibatumiramo, cyane cyane ko twifuza ko n'abandi Banyarwanda ubuhamya twumvise ahangaha, ubuhamya bugaruka ku buryo bamwe bakomeza kubiba amacakubiri, ni ngombwa ko n'abandi Banyarwanda babumenya, ntibumve ko ari ibintu tuvuga mu itangazamakuru gusa, bakamenya n'uburyo ayo macakubiri bayirinda. Usibye gusezerera no gusubiza mu buzima busanzwe abagize iki cyiciro cya 72, hatanzwe n'ibikoresho kubiza imyuga inyuranye barenga 115, barimo nabo mu cyiciro cya 70, bifite agaciro ka miliyoni zisaga 90 z'amafaranga y'u Rwanda.